Reka twongere tubahe mwaramutse abandi tubahe mwiriwe mwese inshuti za Tabara TV mwese aho muherereye ku isi. Uyu munsi nk'uko bisanzwe ni itariki 4 z'ukwa gatandatu, nako ni itariki 5 z'ukwa gatandatu 2026. Muri kino gitondo rero tukaba tugiye kubagezaho amakuru ari kugenda avugwa cyangwa se ari gucicikana muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Wowe utarakora subscribe ushobora gukora subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro dukora ntibizajye bigucika. Nk'uko bisanzwe n'ubundi kuri mikoro ni Eric wo kuri Tawala, ndetse ntibagiwe n'uri ku buhanga bw'ibyuma The King wo kuri The King TV. Ubwo rero n'ubundi niwe turi kumwe, ni kuri izo channel n'ubundi mugomba gusangaho amakuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Rero ntiwibagirwe gukora subscribe nk'uko twabibabwiye, no gukora share, comment kugira ngo amakuru n'ibiganiro ntibizajye bigucika. Nk'ibisanzwe n'ubundi reka twakire The King. Muraho neza The King? Neza papa. Igitondo cyiza kuri mwese mukurikiye, amakuru kuri The King TV. Mbifurije kugubwa neza ndetse n'igitondo cyiza cy'umugisha cy'itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026. None kandi tubahaye ikaze mu makuru yacu, aho tugiye kubabwira amakuru aramutse mu gihugu cy'iwacu cyangwa se mu bice bitandukanye bya Kongo. Akaba ari amakuru tugiye kubahereza. Rero amakuru yacu turaza kwihera mu Minembwe, turaza kubabwira amakuru aramukiye mu Minembwe, ndetse tuze kujya mu duce dutandukanye. Tubaza kumanuka tugereza Bibogobogo, ndetse tugereza Fizi na Uvira, turaza kugera ndetse n'i Burundi. Amakuru yacu tuze kuyasoreza mu murwa mukuru wa Kinshasa. Sinjye nyine muri ano makuru, none kandi ndi kumwe na Eric kuva kuri Tawala TV. Ngo ikaze bwana munyamakuru, waramutse. Waramutse n'amahoro, mwaramukanye. Urabyutse? Reka duhere amakuru ya cano mu Minembwe, aho ku munsi w'ejo ubundi nibwo twumvise amadrone yarashe cyane, ndetse tukanabwirwa yuko hari amadrone akomeje kuzunguruka muri bino bice bitandukanye, aho zari ziri kubasanga za Gakenge ndetse na za Rugezi, ndetse bikanavugwa yuko hari amadrone akomeje guca muri ibyo birere kugeza ku munsi w'ejo nyine mu gitondo. Hari n'abandi bakomeje kuvuga yuko hari ahantu zagiye zirasa, gusa amakuru nyine ntabwo tuzi ko ari ukuri cyangwa se atari ukuri. Hari ndetse na za Mikenke bivugwaho zarashe yuko barashe ku musozi. Gusa ndashaka kugira ngo tubanze tuvuge kuri za modoka twari twabwiye abantu yuko zazamutse ku munsi w'ejo hashize, zigiye kuzana aba ofisiye, kugira ngo warayumvishije aba ofisiye b'abarundi babiri bapfuye, ndetse n'abandi babiri ba FARDC bakomeye basize ubuzima muri ya ntambara yabereye hariya. Habayeho kurasana, cyangwa se drone yaraje irarasa, irangije kurasa drone ya FARDC iraza irarasa, irangije yica abasirikare bayo ubwabo bonyine. Barangije rero za drone zizamuka zivuye Fizi, zizamuka zigiye gutabara cyangwa se gufata abantu no kubahereza ubuvuzi bw'ibanze, ndetse bikanavuga yuko hari bamwe bagiye bapfira mu nzira ubwo yari iri kumanuka babahaye ubuvuzi bw'ibanze. Nubwo ko hari abafisiye bapfiriye hano za Fizi, ndetse n'abandi bapfiriye hano za Pwezero, abasirikare benshi bahasize ubuzima. Amakuru nayo ngayo wenda umuntu abashije kutubwira, cyangwa se abantu bose babasha kumva. Bwana munyamakuru, ese hari andi makuru wumvishije ku bijyanye n'ira drone yarashe ku munsi w'ejo bundi, ikaba yarahitanye abofisiye b'abarundi ndetse n'aba FARDC n'aba P5 hamwe n'ayi coalition bari kumwe? Ese hari andi makuru wumvise bwana munyamakuru? Nta yandi makuru uretse gusa yuko hiyongereyemo yuko Kongolo yabashe kwandika, mwarabibonye, abeshya ikinyoma. Iyo bamukoze mu nda bakirasa bonyine, nta kindi ahita abesha, ahita avuga ko ari leta y'u Rwanda ndetse ngo na M23 barashe hariya, kandi ari ababo birashe babizi neza ko si ubwa mbere si n'ubwa kabiri birashe. Bahora bagerageza gushaka kurasa, ariko kubera ko baba bazi ko bagiye kurasa inzirakarengane,
bikabagaruka bwonyine batumvikanye kuko hariya mu buryo bwo kuraswa buriya umenye yuko ari uko batari bumvikanye rero mu kutumvikana rero niho havuyemo rero kugira gute kurasana bonyine niho rero wumvise ko iriya ntambara yabaye hariya kuraswa kw'abariya wazalendo n'iriya koalisiyo yose rero Kongo nta kindi yahise akora ikinyoma cyo kubesha ngo ni AFC M23 ndetse na leta y'u Rwanda barashe hariya ari ibinyoma nicyo cyonyine ariko n'ubundi bazakomeza bakorwe mu nda bonyine bazajya bikora mu nda bonyine kuko ikinyoma cyabo twabashe kukimenya nta kindi nyine ni ukubura uko bagira. Hari andi makuru rero ari kuvuga yuko hari ingabo nyinshi ziri kuzamuka zijya kuramforsa izi ngabo zindi zakubitiwe hano za Kwezero ndetse na za Bicumbi amasasu yavuze izo drone zarashe za Kwezero Mukoko ndetse na Bicumbi ko bari muri ibyo bitandukanye abamayima ko bakubiswe cyane bamara gukubitwa nkuko nari nkubwiye rero amakuru ari hano za Kwezero biravuga yuko aba FARDC ndetse iyi koalisiyo yose barakubitwa ndetse bikageraho n'abakuru babo bahasize ubuzima abandi bakaba barakomeretse mu buryo bukabije cyane uburyo ntekereza ko ziriya ambulance zaje gutwara bari abo ofisiye nyine imodoka zagiye kubafata zitabasha kuba zifite ubushobozi bwo kubasha kujyana inkomere ziri hariya bikaba bivuga yuko hari abandi bari kugenda bafirara ku misozi bitewe n'uburyo drone zabo zabakubise bwana munyamakuru ngira ngo nuko nguko byifashe. Yes, nuko nguko byifashe sinzi impamvu leta ifite ibikoresho n'indege nyinshi za kajugujugu nanirwa kohereza kugira ngo zitabare abasirikare babo ariko nibyerekana ko n'ubundi leta ya Kinshasa itabitayeho ntabwo ibakunze. Yego reka twinjira no mu Minembwe rero akomeje kurangwamo n'umutekano muke bitewe nyine n'iyi koalisiyo yishize hamwe kugira ngo bakomeze bahungabanye umutekano w'abaturage b'abanyamurenge bikavuga yuko hari uduce twinshi nyine twa Minembwe turimo ubwoba bitewe n'izi ntambara zikomeje kuba kandi umugambi wabo akaba ari ugukomeza gushaka uburyo barimbura ndetse no kwica ubwoko bw'abanyamurenge mu buryo ngira ngo ubushize twabwiye ko bari bibye nka 26 izindi zirakomereka cyane bitewe nyine n'ibyo biturika bya za drone komereka cyane reka twite tukwakira kugira ngo utugeze amakuru nawe ushobora kuba ufite ya Minembwe nyuma y'uko hari indege nyinshi hari imodoka za ambulance ndetse n'amakuba yari yazanye gutwara abaofisiye bari barashwe ndetse n'abandi bakomeretse nyine bakomereka ku rugamba bikanavuga yuko hari benshi bagiye bapfira mu nzira ese amakuru ufite Minembwe n'ayabwa na munyamakuru muri kino gitondo cy'uno munsi cy'itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu. Murakoze cyane bwana The King amakuru ari nuko ejo drone ya Gikongoro cyangwa se ariyo bita Kongoro umujyanama mukuru wa Felix Tshisekedi Chilombo wari drone kuja kurasa MLDP mu birindiro bikuru bya MLDP birangira iyo bye ija kurasa aho bita Kwezero irasaba abasirikare ndetse mbese ni muri headquarter za FARDC irasamo ndetse n'abakuru bayoboye ingabo ziri hariya harimo amakoroneri bikavuga ndetse ko ashobora kuba harapfimo ndetse na bamwe mu bakuru bari bayoboye ingabo ziri hariya ariko amakuru yandi twahawe nuko hari ambulance za leta none zazamutse gufata inkomeri zakomeretse zamanutse ndetse harimo n'umukoroneri umwe waguye mu nzira bari bamanuka babajana ku bitaro ibuzira ndetse na za Bujumbura kuko niho basigaye bivuriza bwana The King. Urakoze cyane situation y'abaturage bari mu Minembwe n'ibice byose byo mu Minembwe za Minembwe zose byaba byifashe gute nimba hari amakuru
duhora tubivuga n'ubundi munsi ku wundi kuko umutekano mu Minembwe utameze neza kubera ziriya ndege n'ubundi ziza kurasa abaturage hariya mu Minembwe zidasiba zikarasa abaturage zikayoba zikarasa mu baturage ntizije kurasa mu birindiro za twirwaneho kubera kuko twirwaneho ifite ibikoresho byo kuba byobanura ziriya ndege bigatuma bakomeza kurasa mu baturage. Sinzi impamvu wenda niba ari kugira ngo wenda bakomeze barasa abaturage twirwaneho izageza wenda ivuga ngo irava mu birindiro yari irimo ije noneho kurindira mu baturage kugira ngo kubera umutekano w'abaturage kugira ngo irindire abaturage umutekano kuko ntabwo drone ishobora gutambuka ibirindiro bya twirwaneho ihaye bibona ngo ije kurasa mu baturage kandi yabonye ibirindiro bya twirwaneho biri ahubwo ni ibigaragaza kuko wenda ibyo baye bakora wenda twirwaneho nayo ishobora kwamuka batereka tuje kurindira noneho mu baturage ziriya drone ziza basi tuzitibure zitaragira ibyo byangiriza mu baturage cyangwa byangiriza ubuzima bw'abaturage. Niyo mpamvu rero umutekano mu Minembwe utameze neza ntabwo uhagaze neza. Niyo mpamvu duhora dutakira amahanga kugira ngo abwire iriya leta ya Kinshasa n'ubundi kugira ngo ihagarike biriya bitero bikomeje gukora muri kariya karere k'imisozi miremire ya Minembwe. Urakoze cyane Bwana Dikini. Urakoze cyane nsaba kugira ngo umuntu azajya avuga twebwe tubikuriza none se abaturage ba Minembwe cyangwa se abanyamurenge muri rusange bari hano muri bino bice bigiye bitandukanye bwana munyamakuru twumvishe yuko hari umutekano nyine bitameze neza cyane ko abaturage nyine ari bo tageti y'aba bantu ngira ngo drone zirasa ku misozi z'abantu ku munsi w'ejo bundi twabwiye yuko hari amatungo menshi yari yabashije gukomerekera ndetse andi bakayiba. Umutekano w'abaturage bavuga yuko nyine bitameze neza namwe murabyumva mu ntambara ibyo byifashe neza gusa reka tumaruke tugere hano za Fizi na za Baraka biri kuvugwa yuko hari abasirikare cyangwa se abofisiye bashobora kuba bahafiriye nk'uko twari tubibabwiye gusa tubabwire yuko n'umutekano w'abaturage utameze neza muri bino bice bigiye bitandukanye ibintu ntibyifashe neza. Reka tuze gusaba bwana Eric kuva kuri Tawala kugira ngo atubwire amakuru n'abashobora kuba yakabise muri bino bice bigiye bitandukanye. Bwana munyamakuru tugoye kazi. Yego murakoze cyane The King ndetse na Indondo TV1 nuko muri bino bice bya Fizi n'ubundi nta mutekano kubera ko iriya leta ya Kinshasa iri kugenda ikonfyuza cyangwa se ishiraho amananiza mu baturage hariya ku buryo abaturage bo muri Fizi bashaka gukora ibintu bibi cyangwa se kubera ko bafite n'umujinya yuko urabona kariya gace niko kavamo uriya generale Yakutumba za Fizi nuwa ngo bafite umujinya wuko umukuru wabo yarashwe amaguru ari we Yakutumba yararwariye i Burundi nukuvuga ngo kubera uwo mujinya rero n'ubundi niyo mpamvu baba bakora ibibi umuntu wese usa n'umunyamurenge cyangwa se usa n'umututsi wese bari kumugirira nabi ndetse nanone tubibutse yuko ubu nyine tuvugana The King nimba mwaramenya amakuru yuko umugabo bita Munigantama ubu nyine yongeye gusubira za Bibogobogo ubu nyine yajanye n'ingabo z'i Burundi ndetse ubu bari kumwe muri za Bibogobogo ashaka kongera kuzamuka iriya misozi nuvuga ngo rero muri Fizi ndetse na za Kalemi hariho ikintu cyitwa umutekano muke kubera yuko abaturage baho bari guhohotera abandi baturage kubera sinzi impamvu ariko umuntu wese uzi ko avuga runo rurimi cyangwa se afite isura nk'iyi ngiyi muri kariya gace ka Fizi ndetse na za Kalemi bari kumugirira nabi bakamwica ndetse bakanabatwika. Ukoze cyane amakuru nifite nuko hari biri kuvuga yuko ashobora kuba yambutse gukora ngo umutwe wiwe nibyo ntari namenya nanjye neza sinzi niba umunyamakuru Elzar amakuru yaba afite kuri ibi ngibi by'uyu mugabo nyine ngo wambutse Munigantama. Ese Elzar waba ufite amakuru y'uyu mugabo wavuye i Burundi bashaka gukora icamaciwe? Urakoze cyane Bwana The King ndetse na Tonda TV none nizo duhora tuvuga ni ukuvuga ngo iriya leta ya Kinshasa kuja kurasa inka cyangwa se abaturage ari ukuvuga ngo wenda yabuze amatungo cyangwa se abaturage kugira ngo irase MRDP twirwandeho
kandi itababuze ikabona ikaja kubarasa. Ariko nanone nta makuru ahari nuko n'ubundi Muniga-ntama uyu murabizi mu minsi ishize yavuze kuko agiye gufungura icyama cyitwa Twirwaneho original ariyo igiye gukoreramo, kubera ko Twirwaneho yahuriyeho isigaye yitwa MRDP yajoininze AFC M23 ariyo Alliance de Fleuve Congo. yego Uyu munsi wa none akaba yambukanye n'ingabo nyinshi cyane ahari ejo ku wa gatatu cyangwa se ku wa gatatu ajana n'ingabo nyinshi z'abarundi aribo bariya bita imbonerakure z'Uburundi, nico gisirikare asigaye yiyambaza cyane kugira ngo tumufashe, kandi nabo n'ubundi baratsinzwe ku rugamba. Niyo yajyanye kugira ngo ashake gufungura kiriya camano n'uwo Twirwaneho avuye kuko we ari we mu Rwanda shaka wemewe, naho abandi bo atari batwirwaneho ari bameze. urakoze cyane. hari andi makuru bari kuvuga yuko abasirikare bose bari hano muri Plaine, ndavuga aba banuza aba Bazalendo B5 n'abandi bashobora kuba mu rugamba, biri kuvuga yuko bose bazamutse ngo bashaka kujya kuramforsa ingabo ziri hano za Kwezera, ndetse bikanavuga yuko hari n'abasirikare bari bagiye bahurira ahantu hitwa mu Bishombo, bikanavuga yuko nabo bishobora kuba bari kuzamuka bagana za Kwezera. Ese amakuru y'aba Bazalendo bazamutse bavuye mu kibara cya Rusizi hari amwe mufite nyuma yuko batangaje yuko ngo bishobora kuba bari kuzamuka ku bwinshi? Bakoze cyane Bwana The King, hazamutse abazalendo benshi, hazamutse abahibu benshi, hazamutse n'abari abasirikare bandi ba leta none ya Kinshasa abavuye mu myitozo ya Commando Special Force ndetse mbese Special Force ya leta ya Kinshasa, bazamutse bajanamwe ndetse n'abari abasirikare n'ubundi bafatiwe kuri Goma bita bari abasirikare bavuye mu mahanga, abamercenaires bazamutse ku bwinshi cyane, bazamutse mercenaires nyinshi ndetse n'abahibu birabihunyira n'ubundi bya leta ya Kinshasa, bimwe bikora nijoro bitabona ku manywa. Ariko ibyo tuzi ko kuri network yawe ari ibuze. Ndabumva cyane Bwana The King. Yego turakumva cyane. Ni ukuvuga ngo mercenaires yarazamutse ku bwinshi, hibu yarazamutse ku bwinshi, ariko nta bwoba biduteye kubera ko bari abahibu n'ubundi ntibakibona nijoro, basigaye babona ku manywa. Kandi intare za Sarambwe n'amadubu ya Twirwaneho MRDP zihagaze ku rugamba 100%, ntabwo badufite kuko nubwo bozamura ibihumbi n'ibihumbi, ibyavuye mu Minembwe n'ibyavuye muri Noro biraruta wenda ibyazamutse. Ariko amakuru ahari nuko hazamutse mercenaires nyinshi, hazamutse hibu nyinshi, hazamutse ndetse n'ingabo za FARDC bita Special Force cyangwa se Commando Special Force ya FARDC, kugira ngo bashake kwigarura Minembwe, kubera ko bavuze ko Minembwe bayifashe hasigaye agace gatoya cyane, ariko mbese Bagdad ya Minembwe cyangwa se Minembwe centre ari isigaye, n'ahandi hose bavuga ko bo bahabizite cyangwa se bamebiziti iyo mijindi yote izungurutse Minembwe mbese. Yego turaza kujya mu ariko none n'ubundi amakuru hari ni ukuvuga ngo hari umwe mu bakongomani n'ubundi bene wacu twavuganye bo mu bwoko bw'ababembe, ambwira kuko hari amakuru avuga ko kubera ukuntu dukomeje kwamagana, mwabonye ko Bitakwira atakivuga, Bitakwira yaracecetse yaratuje ntakivuga kubera impamvu z'uko dukomeje kwamagana. Ati umuntu umwe usigaye mukomeze mwamagane kandi bizaruha bikunde, umuntu umwe usigaye utarabyumva, utaranagira umutima wenda wo kumva ko revolution nationale ariyo MRDP, AFC ndetse na M23 ariwe bita Kongoro, nibwo ukomeje kugabana bundi bira bitero, ukomeje gukatika. Ndabumva cyane muranyumva Bwana The King? Yego turakumva, ahubwo The King nimba ari we network yuri gukatika, ariko ngenda kumva cyane. Murakoze cyane.
Bania ibera muri twirwanaho na MLDP n'uwo bita Kongoro ni usigaye naho babitakwira mwabonye kuko bacicitse ntibakivuga ariko umuntu usigaye ushaka kuramforosa usaba imisada ndetse mu Burundi no mu bindi bice n'uwo bita Kongoro. Yego turaza kwinjira akaba ari ukomeje n'ubundi kuramforosa hari ya Bwana The King ndetse na Tawala akaba ari ukomeje gusaba imisada kugira ngo akomeze agerageza rero ko ashobora kunentarariza imbaraga za twirwane ariko icyo tubabwira cyo ntabwo badufite MLDP twirwaneho ndetse na FCM23 umugambi bafite barakomeje kandi urugamba tuzarutsinda kandi tuzarutsindanishema Bwana The King ndetse na Tawala TV. Urakoze cyane reka twinjire mu mandi ma province yose ku munsi w'ejo yiriwe mu myigaragambyo cyangwa se hari uduce twinshi tutagize ibyo dukora haba amashuri haba ibitaro ndetse n'ibindi bitandukanye bari babujije yuko batagomba kugira icyo bakora ndetse kugeza n'ubu ngubu province nyinshi zirimo imyigaragambyo banga yuko itegeko nshinga rigomba guhinduka ngira ngo mwabonye itangazo rya AFC aba bagiye bakomeza kwandika abantu kuri Twitter bavuga yuko ngo yavuze ko umunsi ngo itegeko nshinga rya Kongo rizahinduka izideklara nayo nka leta yigenga giti cyayo. Ese zino provinces zitandukanye zimeze gute Bwana Eric kuva kuri Tawala? Nuwango muri Kinshasa akomeje kubera imyigaragambyo hashize nk'iminsi 2 hakomeza kubera imyigaragambyo kubera ko banze yuko itegeko nshinga cyangwa se Tshisekedi yahindura itegeko kugira ngo yongere yimamaze manda ye ya gatatu kandi ari byo ashaka kugira ngo akomeze bwa bugome bwo kugira ngo bwo kwica bwo kuzana amacakubiri. Muri audio ya nyina yavuze ngo uzarase abaswahili bose nuvuga ngo abaswahili ubwo nukuvuga ngo ni ibice byose bya Nord na Sud ndetse mbese kuva za Katanga mbese aravuga ati nukurasa mutababarira bino bice bya Nord na Sud kubera ko ubona abaswahili n'abanyarwanda. Ubwo rero niyo mpamvu atararangiza mission yo kurasa abaturage nico gice cyose mission nyina yamuhaye. Niyo mpamvu rero uri kubona ko ashaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo akomeze ategeke kino gihugu mu buryo bw'ubwicanyi. Kindi nanone nuko afite ubwoba bwo kuvuga ati ndamutse mvuyeho ibirego noregwa cyangwa se ambargo bafatira kubera ibyaha maze gukora muri Kongo wenda zambera bibi. Niyo mpamvu ubona nawe ashaka uburyo bwose umuntu udashaka yuko itegeko nshinga cyane cyane mu bayobozi arapfa akicwa. Ubwo rero niyo mpamvu ubona ko muri Kinshasa habaye imyigaragambyo batari kwiga ndetse ngo bakore n'utuzi dusanzwe n'abaganga batari kuja gukora. Siho honyine hari n'ibindi bice byinshi cyane ugenda za Katanga muri za Kalemi nabyo ntibabishigikiye. N'ahantu henshi badashigikiye yuko Tshisekedi agomba nanone kugira gute kwiyamamaza manda ya gatatu. Ndetse tunagarukiye kuri AFC Alliance Fleuve Congo impamvu ivuga ati tuzahita twideklara nk'igihugu nuko bavuga ati wenda itegeko nshinga ridahindutse bagatora undi yashobora kurangiza intambara ariko umwanya hasubiraho Tshisekedi ntago yarangiza intambara yakomeza intambara no kwica abaturage. Kuri ibyo rero umunsi bizaba ngombwa ko Tshisekedi manda bayongeraho bivugwa ngo nubundi nibongeraho manda zatorwa. Ubwo rero AFC izahita ideklara ivuga ati ibice twafasheho ubu ngubu turadekaraye ni ibyacu batore donc bakore nyine igihugu cabo niko ni ya balkanisation muza mwumva ahubwo ko ndabona ko ariyo yoba igiye kuba Bwana The King ndetse na Indondo TV 1. Ukuri cyane Bwana The King reka nongereho naje aho ngaho kuri Tawala TV byo yaravuze ejo imyigaragambyo yarabaye n'ubundi muri Kinshasa aho amakuru dufite bavuga ko uwo bita Martin Fayulu yamaze kuvugwa na Felix Tshisekedi ashaka kuba ari we wenda ashobora kuzahezura umwanya. Avuga ko Martin Fayulu yagiye kuri televiziyo nationale ya Kinshasa kuko
nta myigaragambyo ihari yo kwamagana itegeko nshinga ryo guhinduka rya kuyobora igihugu n'ubundi kuri manda ya gatatu ya Felix Tshisekedi. Ariko nanone udashigikiye ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa ari we bita Moise Katumbi avuga kuko nawe ajaho atangaza kuri televiziyo nanone y'igihugu televiziyo idashigikiye n'ubundi leta ya Kinshasa ariyo itari RTNC, avuga kuko iwe ashigikiye imyigaragambyo izabaho yo kwamagana ihinduka ry'itegeko nshinga kubera kuko batabyumva batanabyemera kubera kuko imyaka yose Gisegete yewe imyaka 10 nta kintu yigeze ageza ku baturage, ahubwo igihugu yagishize mu ntambara akaba narangije na manda yewe iri mu ntambara, igihugu kiri mu ntambara. Ati kugeza n'uyu munsi wa none ntabwo ari ishyara mu gihugu badavuge ngo intambara ngiye kuzikishara tekerereze hamwe n'abaturage turebe ko twarangiza ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo, ahubwo akagira abajyanama babi aribo twita abakongoro ndetse na banyina bamubyara bavuga kuko abantu batuye muri este ya Kongo bagomba kurimbuka kuko saba Kongomani n'abanyarwanda. Noneho tukibaza impamvu bari abene wacu b'abapfurero n'ababembe n'abanyintu ndetse n'aba ariya moko yandi yose atumva ikibazo cya M23 ndetse na MLDP twirwaneho kugira ngo babajoininge babashigikire birwaneho batewe n'amagambo yagiye avugwa na Kongoro ndetse na nyina wa Felix Tshisekedi Chilombo yavuze kuko agomba kurasa akarimbura abatuye mu ntara ya Katanga nk'abaswahili ndetse no muri este ya Kongo ariyo Nord Kivu na Sud Kivu cyangwa se Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Bikaba bigaragaza ko Katumbi nawe ashobora kuba amaze kumva ikibazo cy'abarevolutionnaire aribo M23 ndetse cyangwa se bibumbiye mu ishaka rya Alliance des Frères Congo ariyo AFC. Tukaba nanone aribyo dushaka kubwira abaturage bose batuye muri este ko bagomba kwibumbira nanone mu ishaka rimwe kugira ngo bamagane ihinduka ry'itegeko nshinga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera kuko nta kintu kigaragara Felix Tshisekedi yakoze mu myaka 10 irangiye. Murabizi kuko yigeze no kwiyamamaza avuga kuko Kongo kuba yongeye gutambuka kuri manda ya kabiri agiye kuzahindura Kongo nka Elemanye ya Kongo ikazaba igihugu kimeze nka Elemanye, ariko ibyo byose babonye kuko ntabyo yakoze, ahubwo igihugu yakiyoboye mu ntambara arangije manda yiwe kikiri mu ntambara, akaba yifuza nanone kongera kuyobora Kongo muri ibi bihe nanone nta kintu yigeze akora. Nicyo gituma abaturage benshi bakomeje kwamagana bihinduka ry'itegeko nshinga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urakoze bwana Tawara ndetse na King. Murakoze cyane, reka tugere ku musozo dusoza amakuru gusa tutarasoza amakuru. Ngira ngo dushobora gushimira abantu bose babanye natwe muri ano makuru. Dushimire umunyamakuru Eze kuva kuri Indondo, dushimire ndetse na Eric kuva kuri Tawala TV. Mwese mwagize neza ndetse dushimira n'abantu bose badukurikiranye. Mugire igitondo cyiza kandi mugire ibihe byiza. Abanyamakuru bagenzi banjye mugire amahoro y'Imana. Murakoze cyane mwana King.